mura koze cyane nanone ni pasifike karekezi tukaba tugiye gukomeza inyigisho zacu z'ihema ry'ubonaniro dushije twari twarebye ibice bitatu bigize umuntu ubona ko ari nabyo byari bigize igitambo ari nabyo ubwo bigize Yesu Kristo kuko kiriya gitambo ni Yesu ari umwuka ubugingo ndetse n'umubiri umwuka umugingo ndetse n'umubiri twabonye ko igice cy'umwuka kuri kiriya gitambo cyabaga ari icyo bita ibinure noneho ubugingo bukaba ari amaraso hanyuma umubiri ukaba ari inyama inyama zisanzwe inyama zino barya nyine abatambyi baryaga noneho uyu munsi tugiye gutangira kureba igice kimwe ku kindi kugira ngo tubyumve neza hanyuma turebe n'igice cyose uko cyameraga ku gicaniro cyangwa se aho cyajyaga ubwo turahera ku mwuka umwuka nari nababwiye ko umwuka nicyo gice cy'imana kiba mu muntu mu mwuka nta muntu uhamenya nta muntu uhasoma ni igice cy'imana kiba mu muntu buriya ni nayo mpamvu muri zaburi havuga ngo turi imana na Yesu yabibwiye abafarisayo ngo byaranditswe ngo muri imana ubu turi abana bisumba byose niyo mpamvu kuko dufite igice cy'imana muri twebwe nicyo gice cy'umwuka ariko icyo gice kiba ari icy'imana ku bantu bize Yesu Kristo ariko ku batarizeye kiba ari igice cya satani iki nicyo gice gikorana n'ijuru cyangwa se kigakorana n'ikuzimu kigakorana na gehinomu muri niyo mpamvu Pawulo mu bice bibiri by'Abefeso yavuze ngo ituzurana nawe itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka turi muri Kristo Yesu iyo wize Yesu Kristo iki gice cy'imana kiba kiri muri wowe cyangwa se ubuzima bw'imana buba buri muri wowe rero iyi imana iri muri wowe uri mu ijuru mu buryo bw'umwuka ariko ubwo bishatse kuvuga ko niyo utarizera Yesu Kristo uba uri ikuzimu mu buryo bw'umwuka ko satana aba ari furu muri wowe aba yuzuye kino gice rero nicyo gice gikorana n'umwuka kandi nk'uwo Yesu yabibwiye wa mugore wo ku iriba rya Yakobo w'umusamariyakazi aramubwira ngo imana n'umwuka n'abayisenga bose bakwiriye kuba bari mu mwuka bakwiye kuba rero iki kuko imana ari umwuka n'iki gice cy'umwuka nicyo kijyana kominikasiyo n'imana nicyo kibane nicyo gisabana n'imana nicyo gisa n'imana gutyo noneho no mu Befeso ibice bibiri ndumva ari umurongo wa mbere cyangwa wa kabiri Pawulo yaravuze ngo ibyo twagenderagamo kera tugakurikiza imigenzo y'isi tugakurikiza n'umwami utegeka ikirere ari we mwuka ukorera mu batumvira bishatse kuvuga ko na satani ni umwuka rero iyo iki gice kitari mu iyo kiri mu mwijima ubukorana na satani uba uri kuzimu mu buryo bw'umwuka noneho iyo wizeye iki gice kiba kiri mu mucyo uba uri mu ijuru mu buryo bw'umwuka kuko imana ibiri muri wowe nuko nguko rero reka turebe uko kino gice rero cy'umwuka bigenda akenshi kino gice nicyo bibiliya yita umutima nicyo yita umutima kuko niwo mutima w'umuntu iki gice rero Kristo ataraza ngo atuzurane nawe cyari igice kibi niyo nirwo rwari uruganda rucura ibibi kuko nabwe ko nicyo satani akoreramo ijana ku ijana Matayo ibice 15:19 haravuga ngo kuko mu mutima w'umuntu ariho haturuka ibitekerezo bibi kwica no gusambana no guheheta kwiba no kubeshyera abandi n'ibitutsi ibyo nibyo bihumanya umuntu ariko kuri sinoki zitajabitse mu mazi ni guhumanya umuntu aha ni cyajya abafarisayo barimo babwira Yesu ngo kuki abigishwa be batajabika intoki avuga ngo iyo migenzo yanyu y'inyuma muyikore cyangwa mugireke nta kimaze kuko si kuba umuntu atakoze imigenzo y'inyuma si byo bihumanya umuntu ahubwo ikibahumanya kiri mu mwuka kiri muri mwe muri uwo mutima niho havamo ibintu bibiri kwica ubusambanyi ubuhehesi ibyo rero nibyo bibahumanya kurusha uko mwavuga ngo muri sinoki zitajabitse cyangwa se muri sinoki zijabitse Yeremiya 17:9 aravuga ngo umutima w'umuntu rusha ibintu byose gushukana kandi ufite indwara ntiwizere gukira ninde ushobora kumenya ukuri wumva na Yeremiya yaravuze ko uyu mutima cyangwa se iki gice cy'umwuka kirarwaye kuva kera ntawe ushobora kugikiza kandi nkuko nabibwiye nta n'ushobora kumenya uko kiri Yeremiya yaravuze ngo ninde ushobora kumenya ukuri imigani 20:9 aravuga ngo ninde ubasha kuvuga ati nigeye wiyejeje umutima
ubu nkize icyaha cyanjye? Igisubizo ni oya. Nta muntu ushobora kwiyeza umutima, nta n'ushobora ushobora kwikiza icyaha cye. Yeremiya 13:23 haravuga ngo mbese umunyetiyopiya yabasha guhindura ibara ry'umubiri we cyangwa ingwe ubugondo bwayo? Namwe nuko nimwabasha gukora ibyiza kandi mwaramenyereye gukora ibibi. Aya, iyi mirongo yose mberetse ni imirongo ivuga kuri cya gice cy'umwuka ko kirarwaye kivamo ibibi, ni puberi, niyo gehinomu. Mu rutari za gehinomu bituye muri we, nk'uko n'uwizeye ijuru riba riri muri we n'utarizera gehinomu biri muri we. Niyo mpamvu nta shuri ribaho ryigisha gukora ibibi, ahubwo umuntu arabivukana abaho abizi. Ni kumwe akana kagira umujinya kakaruma ibere rya nyina, ntaho kabibonye, nta naho kabyize. Kugira umujinya ni ibintu bikaba mu gihe no mituye ituye muri mwe, muri bene Adamu bose. Rero aho hantu hararwaye, nta n'umuntu wahakiza, nta n'umuntu ushobora kuvuga ngo arahejeje. Niko Salomo yavuze mu migani, nk'uko umunyetiyopiya, umunyetiyopiya bavuga hariya n'umunyafurika adashobora gufata uruhu rwe ngo aruhindure rureke kuba igikara, cyangwa ngo ingwe ibe umweru, usanga ingwe ari umweru itakira ubugondo, ntabwo bishoboka. Niko n'iki gice cy'umwuka kugikiza bidakunda, kugikiza ntibikunda. Ariko Imana ishimwe ko ibidashobokera abantu mu maso y'Imana byo cyangwa se ku Mana byo birashoboka. Niko Yesu yavuze ubwo bamubwiraga ngo biragoye ko umutunzi yakwinjira mu bwami bw'Imana, aravuga ngo ibyo bigoye kuri mwebwe ariko ibidashobokera abantu ku Mana byo, ku Mana birashoboka. Turebe rero, iyo umuntu ahindukiriye Kristo Yesu ashobora wenyine ku bwawe uyu mutima mubi ntiwaweza. Nibyo nababwiye ko igice cy'umwuka nta kintu wakoraho pe, utegereza ubuntu bw'Imana. Hano ni Imana gusa, nta nubwo wavuga ngo ngiye ndahindukiye ngo ngiye gukora. No, burya n'abantu bavuga ngo bashaka Imana, burya ushaka Imana kuko ari iba yabanje kugushaka, irabanza ikagushaka none ikaguteramo umutima wo kuyishaka. Rero nta kintu wakora kugira ngo weze iki gice cy'umutima, kuko niyo kirwaye ntubimenya. Kuko iyo uri mu mwijima nyine uba uri mu mwijima, keretse iyo ugize amahirwe ubuntu bw'Imana bukakumurikira ku mucyo wabwo. Ariko ubundi ntiwamenya ko unarwaye, wibera muri ubwo burwayi no muri ubwo bujiji no mu mwijima gusa utabizi. Ariko iyo Imana ikugiriye impuhwe ikakumurikira, nibwo umenya ko kumenya ko wari urwaye. Mateyo 13:15 haravuga ngo kuko umutima w'ubu bwoko ufite ibinure, amatwi yabo akaba ari ibihurihuri, amaso yabo bakayahumiriza ngo batarebesha amaso, batumvisha amatwi, batamenyesha umutima, bagahindukira ngo mbakize. Ahantu nshaka hano ngo ni iri jambo rivuga ngo umutima w'ubu bwoko ufite ibinure. Urumva mbere y'uko umuntu agwa yari afite umutima mwiza, umutima uri kumwe n'Imana, Satani aje awomekaho ibintu by'ibinure. Urapfa, uko komekaho ibinure niko kuwica, hanyuma agatangira gushyira tuvuge gutyo, akarema umutima we mubi mu bantu, ariwo wa mutima wa gehinomu. Nk'uko nabibabwiye rero ngo umutima w'ubu bwoko ufite ibinure, ufite ibinure, niko Yesu yari ari kuvuga. Ibi binure na Pawulo yarabivuze mu Bakorinto 2:3 guhera ku murongo ndumva ari uwa 14 havuga ngo ariko imitima yabo yarahumye, ndetse kugeza na bugingo n'ubu igisezerano rya kera risoma cya gitwikirizo kiba gitwikiriye imitima yabo, ntibamenye ko cyakuweho na Kristo. Ahubwo kugeza na n'ubu ibya Mose iyo bisomwa, iyo nyegamo ihora ku mitima yabo. Urumva noneho ibi binure Yesu yavuze bitwikiriye umutima w'umuntu ku buryo byarawufashe birawufunga. Ibi binure nibyo kamere ya kera, ibi binure nibyo Pawulo hano mu Bakorinto yise inyegamo, anabyita igitwikirizo, ku buryo kuko umuntu yagiye mu mwijima Satani akamuhoma umutima cyane, akawica, akawufunga, akawuhindura umutima ukomeye nk'ibuye. Ko Yeremiya yabivuze, ntago ijambo ry'Imana rishobora, ntago umutima umeze gutya. Ijambo ry'Imana ushobora kumva ijambo ry'Imana, ntago umutima umeze gutya uba ubukunda Imana, ntago umutima umeze gutya wakwakira ibintu by'Imana, ahubwo ibintu wakira gusa n'iby'umwijima. Ahubwo reka turebe ukuntu ibi binure noneho bishobora kuva kuri uyu mutima. Abalewi 7:3 haravuga ngo kandi atamba urugimbu rwacyo rwose, atamba umurizo n'urutaro rutwikira amara.
ibi uruta rutwikira amaramuza ajya mugenda mubibona mu Balewi, ibinure, umwijima w'ityazo, impyiko, urugimbu ruri ku mpyiko. Urwo rugimbu rwose ni rwo bita ibinure, nibyo batambaga ku gicaniro, bakagenda bigakongorwa n'umuriro, hanyuma umwotsi uvuyemo ukazamuka ukagenda ukagera ku Mana, ukazamuka ukajya mu bicu, ubwo mu kirere, Imana ikaba yemeye icyo gitambo. Rero ibi binure cyangwa se urwo rugimbu bakoraga kuri kiriya gitambo ni bya binure bifunze umutima w'umuntu. Yesu yavuze muri Mateyo 13, 15, nicyo cya gitwikirizo, niyo ya nyegamo iri ku mutima w'umuntu. Noneho kuko bitwitse ubwo bikuweho, umutima rero uhita wongera ukavuka bushyashya. Noneho uyu muriro ukongora ibi binure tubona muri Amosi 7:4, ahavuga ngo ibi ni byo Uwiteka Imana yanyeretse. Uwiteka Imana yahamagaye umuriro ngo awucishe amateka, ukongorera mu mworera w'ikuzimu kandi wendaga gutwika igihugu. Nk'uko Mose abivuze, uyu ni umuriro wo mu mworera w'ikuzimu, ni wo muriro washushanywaga n'umuriro watwikaga ibinure byabaga biri ku gitambo. Ni ukuvuga ngo ibyo binure twabonye ko ariyo kamere ya kera, ni wo mutima wa Satani uri mu bantu, wafunze, wazimagije umutima w'Imana wari uri mu bantu. Abantu bahita banga Imana, abantu bagomera Imana, abantu ibintu by'Imana babitera umugongo. Noneho muri cya gitambo bakuyemo bya binure babijyanye ku gitambo, ku gicaniro, noneho barabitwitse. Uko niko Kristo afata icyo kintu cy'umwijima cy'igikamere cy'ibinure kiri ku mitima yacu, akakijyana mu mworera w'ikuzimu nk'uko Mose yabivuze. Noneho kigatwikwa na wa muriro Imana yagennye cyangwa se yateguye uzarya Satani, uzatwika Satani n'abadayimoni ndetse n'abanzi b'Imana bose. Uwo muriro uri ikuzimu, tubibona mu byahishuwe ko Satani azawujugunywamo ndetse n'abandi bose bagomeye Imana, n'ibintu byose bigusha bizajya muri uwo muriro. Ariko Imana yazanye sembore yawo ku gicaniro kugira ngo ujye utwika bino binure, noneho umutima w'umuntu uba urahumanutse. Ubwo murabyumva noneho ko wa mutima Yeremiya yavugaga ufite indwara utizeye gukira, ku gitambo cya Yesu Kristo, ko cya gicaniro gisobanura umusaraba, ku musaraba wa Yesu Kristo, Yesu ibyo binure yarabitwaye abijyana mu mworera w'ikuzimu, birahatwikirwa cyangwa se abibikayo, bizatwikwa ku munsi w'amateka igihe Imana izabiciraho Satani n'abadayimoni, urubanza. Noneho uyu mutima w'umuntu uhita wera. Mu isezerano rya kera ntibyashobokaga, kuko twabibonye ko Kristo wenyine ari we uzana uwo muriro ukongora biriya binure. Tubyumve neza gutyo. Hanyuma mu isezerano rishya tubona ko umutima w'umuntu wera, noneho uhinduka umutima mwiza. Abakorinto ba 2:6 baravuga ngo dufite umutima uboneye, niko Pawulo yari ari kuvuga. Pawulo yajyaga akunda no gutanga ubuhamya, yabivuze igihe yari ari kwiregura, aravuga ngo njyewe nahoranye umutima utancira urubanza. Yabwiye na Timoteyo, arababwira ngo ufite umutima utagucira urubanza. Rero na hano abwiye Abakorinto, arabahamiriza avuga ngo dufite umutima uboneye. Amena. Kuko twahuye na Yesu ku musaraba, akadukuraho bya binure, wa mutima wari upfuye akawujyana mu mworera w'ikuzimu, ugatwikwa n'uriya muriro. Noneho ni nako natwe noneho yahise aduha umutima mushya. Pawulo arabihamije. Abakorinto bakabiri 6:6 avuga ngo dufite umutima uboneye, dufite ubwenge. Aravuga ngo dufite umutima uboneye, dufite ubwenge, tutarambirwa, tugira ineza, dufite umwuka wera, dufite n'urukundo rutaryarya. Urumva aba bantu umutima wabo warahumanutse pe, bafite umutima mwiza cyane. Mateyo 5:8 haravuga ngo hahirwa ab'imitima iboneye, kuko aribo bazabona Imana. Timoteyo 2:22 havuga ngo ni ukuhunga irari rya gisore, ahubwo ukurikize gukiranuka no kwizera n'urukundo n'amahoro, ufatanije n'abambaza umwami wacu bafite imitima iboneye. Urumva Imana ishimwe cyane. Noneho hariho abantu bafite imitima iboneye kubw'umusaraba wa Yesu Kristo wakuyeho bya binure byari biri ku mitima yacu. Noneho Timoteyo gatatu gata Tito 3:5 haravuga ngo iradukiza itabitewe n'imirimo yo gukiranuka twakoze. Imana ishimwe cyane. Urumva kugira ngo Imana ikize imitima yacu, ikize cya gice cy'umwuka, ntago ni ubushake bwayo, ni grace, ni ubuntu bwayo gusa. Yarerebye ibona turabikwiriye. Nibyo rero na Tito hano avuze, avuga ngo iradukiza itabitewe n'imirimo yo gukiranuka twakoze. Imana ishimwe cyane.
ngo ahubwo kubw'imbabazi zayo idukirisha kuhagirwa ariko kubyarwa ubwa kabiri ikadukirisha guhindurwa bashya n'umwuka wera. Uku idukirisha kuhagirwa ariko kubyarwa ubwa kabiri, kuriya kuhagirwa ni ukuhagirwa n'amaraso Yesu Kristo yatwuhagiyeho bya binure byari biri ku mutima, hanyuma ahita aduhindura bashya umwuka wera, uduhinda imitima mishyashya yo muri Kristo Yesu. Imitima noneho itavamo bya marari n'ubuhehesi nk'uko Yesu yabivuze, ahubwo imitima ivamo ijambo ry'Imana. Nibyo Yesu yavuze ngo imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva muri twe. Noneho ubu dufite imitima itemba ivamo imigezi y'amazi y'ubugingo. Imana ishimwe cyane. Ibintu ndabivuga ndishuwa. Ntabwo ari teori, ubwo byabaye byagiye mu bikorwa. Ahatembaga havamo bya bindi, amarari, ubuhehesi, ukwicana, bya bindi Yesu yavuze byose, ubu hatemba havamo imigezi y'amazi y'ubugingo iri gutemba iva mu nda zacu cyangwa mu mitima yacu. Imana ishimwe cyane, kandi Imana ihabwe icyubahiro. Ubu rero murumva ko isezerano rya kera umutima ntiwashoboraga gukira, ariko mu isezerano rishya umutima warakize. Abantu bafite imitima yizera, bafite imitima yizera. Ezekiyeli 33:26 baravuga ngo nzabaha umutima mushya, mbashyiremo umwuka mushya, nzakuramo umutima ukomeye nk'ibuye, mbashyiremo umutima woroshye. Yesu hano yarari hano Ezekiyeli yari guhanura abera bo mu isezerano rya kera ukuntu bazaba bafite umutima mushya, bafite umwuka mushya, barakuwemo imitima yuzuye ibinure, ya mitima ikomeye nk'ibuye barahawe umutima mushyashya. Abaroma 10:10 aravuga ngo ko umutima ari w'umuntu yizeza akabarwaho gukiranuka, kandi akanwa akaba ariko yatuza agakizwa. Urumva umutima wizeye bya binure bibuvaho, hanyuma umutima ukaba mushyashya. None iyo umutima ubaye mushyashya, akanwa katura iby'agakiza, akanwa katura umuntu umutima urizera ugakira, none akanwa kakatura ibyiza, hanyuma ugakizwa. Iyo uvuga ibyiza n'imirimo yawe iba myiza. Yenda twabyiga mu rindi somo, ariko iyo watuje akanwa urakizwa. Iyo uhamize ku kizizwe, iyo ugenda watura iby'agakiza urakizwa, biza no mu mirimo yawe. None abakorinto 2:13 haravuga ngo ariko dufite uwo mutima wizera, dufite umutima wizera uvugwa mu byanditswe ngo nizeye nicyo cyatumye mvuga, natwe turizeye nicyo gituma tuvuga. Kubera ko twijeje imitima yacu ikahinduka mishyashya, niyo mpamvu twatura Yesu Kristo, niyo mpamvu dusakaza ubutumwa bwiza. Impamvu twize kuko twizeye nicyo gituma tuvuga. Na buri Imana impamvu yafunze Zakariya umunwa nuko atari yizeye, ariko twe ibyo twizeye turavuga, ntago tubibiragi. Twarizeye rero nicyo gituma tuvuga, kuko imitima yacu yarakize. Imana ishimwe cyane, kandi imitima yacu yaracunguwe. Noneho Abakorinto 2:3 duhere ku 15:16 aravuga ngo nyamara iyo umuntu ahindukiriye umwami, iyo nyegamo ikurwaho. Iyo nyegamo twabonye ko ibyo bya binure bikaba cya gitwikirizo. Noneho Pawulo avuze ngo iyo umuntu ahindukiriye umwami, iyo nyegamo ikurwaho. Ibyo binure, icyo kintu cyabuzaga umuntu guhura n'Imana kivaho. Guhindukirira umwami ni ukureba Kristo, ukamureba ari ku musaraba. Iyo umurebye ari ku musaraba, uhita umenya ko yakuyeho, ko hariya ari ku musaraba, yakuyeho bya binure byari bifunze umutima, yakuyeho cya gitwikirizo, yakuyeho ya nyegamo, yakuyeho ya kamere. Noneho duhabwa umutima wacu urabohoka, kuko duhindukiriye Kristo, iyo nyegamo ihita ikurwaho n'umusaraba we. Avuga ngo nuko rero ku 17:7, nuko rero umwami ni we mwuka, kandi aho umwuka w'umwami ari niho haba umudendezo. Ariko twebwe twese ubwo tureba ubwiza bw'umwami, tubureba nko mu ndorerwamo, maso yacu hadatwikiriye. Urumva iyo tumaze kumenya Kristo, akakuraho ya nyegamo yo ku mitima, agakuraho bya binure, duhabwa uburenganzira bwo kureba Yesu Kristo mu maso hadatwikiriye, tukamufesinga, hanyuma ngo duhindurirwa gusa na we, tugahabwa ubwiza buruta ubundi kuba bwiza nk'ubw'umwami w'umwuka. Urumva step ya mbere ni uguhindukira Yesu Kristo, agakura iyo nyegamo ku mutima, ugahabwa undi mutima mushyashya, noneho ugahita utangira kumureba, kuko ya nyegamo ikikuriho niba abasha gushobora kumureba. Noneho wamureba akagenda guha ubwiza nk'ubw'umwami, ukagenda uhindurirwa gusa n'Imana, haba mu bugingo, haba mu mirimo, ndetse no mu bikorwa byawe. Umuntu ahita agenda ahindukirira gusa n'Imana. Rero icyo gice turimo tureba ni cya gice cy'umwuka kibaturwa gusa n'ubuntu bw'Imana. Igikorwa cy'Imana, igikorwa Yesu yakoze ku musaraba, yakuyemo ya nyegamo yatubuzaga kureba Imana, akuraho bya binure. Yesu yavuze ngo imitima yabo yuzuye ibinure,
akuraho cya gitwikirizo, none ubu dushobora guhita duhinduka abashya tugahabwa imitima yacu ibohokeye kureba Imana, noneho tubasha gufacinga ubwiza bw'Imana, tubasha kwinjira mu bwiza bw'Imana, tubasha kumva Imana ivuga, tubasha kumva Imana ivuga. Ibyo ba Petero babajije Yesu amaze ngo kucyo babwira mu migani, avuga ngo mwebweho mwahawe kumenya ibyo ubwira bw'Imana, ngo ariko ntibabihawe, ntibabihawe kubera iki? Kubera ko baracyacuza umwijima. Na Pawulo yabwiye Abakorino arababwira ngo iyo tubwiriza ubutumwa ngo niba ubutumwa bwiza butwikiriwe, butwikiriwe abarimbuka, ab'Imana y'iki gihe yahumye amaso kugira ngo umucyo w'ubutumwa bwiza utabatambikira. Rero ntabwo ubutumwa bwiza ushobora kubwumva kereka Imana iyo yamaze gukuraho iriya nyegamo, kuko kiriya ni ikintu gifunga amaso abantu, amaso y'umutima, kugira ngo batabasha kureba Imana. Ariko iyo ugiriwe ubuntu ukareba Yesu Kristo ari ku musaraba, iyo nyegamo ayikuraho, hanyuma umuntu agahinduka mushya mu mutima. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Ejo tuzagaruka tureba, tuzareba nitwongera, tuzareba ku bugingo aribwo maraso. Ubugingo Imana ivugaho iki? Ubwo umwuka wo tubonye ko Yesu ku musaraba cyangwa ku gicaniro hariho umuriro ukongora kiriya gitwikirizo gitwikiriye umutima, umutima w'umuntu ukabasha kubohokera kuba wareba Imana, ndetse akabasha kuba yahabwa umutima mushya. Ariko guhabwa umutima mushya tuzabireba neza nitugera ku gikarabiro. Rero umuntu hano arabohotse kuko umutima we wabohotse, umutima we wakuweho cya gikamere cya kera cya gitwikiriye umutima, noneho abasha kureba Imana, abasha kwegera Imana, abasha gutumbira Imana, abasha kureba mu maso h'Imana. Rero dukomeze twizere. Pawulo avuze ngo kwizera umutima niwo umuntu yizeza akabagwaho gukiranuka. Dukomeze dutumbire Yesu Kristo ari we tureba, dukomeze tumusabe akomeze agenda kuri ibitwikirizo ku mitima yacu, kugira ngo tubashe kureba Imana, tubashe kuyireba mu maso, kandi dukomeze tugende tubwiriza ubutumwa bwiza. Kuko Pawulo yaravuze ngo ubutumwa bwiza n'imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese guca ukwereka Umuyuda kugera ku Mugiriki. Kuko niho imbaraga z'Imana zihishurirwa, gutyo niko Pawulo yavuze. Rero nta handi hantu, nta kindi kintu gishobora gukuraho inyegamo, nta kindi kintu gishobora gukuraho ibinure, nta kindi kintu gishobora gukuraho kiriya gitwikirizo, kugira ngo abantu babashe kumva Imana no kureba Imana. Uretse ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uba bambwe ku musaraba, hanyuma ibyo binure akabicuzaho umuriro, urwo rubanza rw'Imana rwari ruri ku musaraba. Murakoze cyane. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha utagabanyije.